inkotanyi zatwiciye abantu batatu, papa, mama na mushiki wanjye. Ubwo na wa mwana wishwe na Katyusha babaye bane. Tugerageza rero kubana na uriya murumuna wanjye, ntashoboye kumurera, nari mfite imyaka 17, bafite imyaka 4. Tugeraho tugira umuryango wavuye i Burundi, uraza rimwe ne wacu umusirikare w'umukobwa, ubu ni umumama witwa Julienne, atushakira umuryango ngo tubane, kuko hari ikibazo cyo kubohoza amazu yabaga arimo abantu badafite kivugira, doko barazaga gufata inzu bakakuvanamo, bati inzu yabohowe na fandi. Turabana, ashobora kwiga bisanzwe, ntago nigeze ndihirwa na farije. Nashatse no kujya mu bintu bya Ibuka niki, ariko ugasanga abatutsi babirimo bambaza aho genocide yabaye ndi, bajya gukora iperereza bagasanga nubwo twacitse ku icumu, ariko ababyeyi direct bishwe n'inkotanyi, bituma nta burenganzira mbona na bumwe bw'abacitse ku icumu, ndetse binyigisha ibintu ari byo abantu benshi banambonaho ntibabyumve. Bo hagati aho nagiye muri universite, ntabwo byari birebe, ni ruhande ari Butare. Ariko icyo nshaka kukubwira, universite wize yiki? Ni ikoranabuhanga. Naho muri universite nahabaga ntafite ahantu ho kuba mu gihe cy'ibiruhuko, hagasigara abantu bacitse ku icumu gusa, kugera ubwo za 98 kugera muri 2003 gutyo. Aho naho ntabwo nahabanye neza n'abantu, kubera yuko abana bose bacitse ku icumu babashyizemo yuko ntari uwabo, bahimba inkuru zitabayeho. Bamwe barahimba ngo ndi umwana wa Karamira Foroduard wari interahamwe ikomeye, abandi bavuga ko ndi uwa Bucyana Martin wari uwa Sederi, kugira ngo gusa abantu banyange kandi ntibibaze ibyambayeho, kugira ngo ibibi bya FPR byakoreye umuryango wanjye bitamenyekana. Ibyo rero byampaye isomo, ari naryo abantu babona nkoresha cyane, byo kugira ukuri no kutagira ubwoko na bumwe shyigikira.